Yasashimwe bene data. Amen. Turasuhuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Tunejejwe no kuba tugiye kuganira namwe, kubaganiriza ku ijambo ry'Imana. Twari tubakumbuye byashize icyumweru. Twari twumva ari iminsi myinshi kuko mu nshuti zacu. Tubibukije nanone ko muri imbere ya kamera za Kwizera Yesu TV tukaba tugiye gutambutsa ijambo ry'Imana mushobora no kubona kuri YouTube kuri iyo channel ya Kwizera Yesu TV njye muvugana cyangwa se uvugana namwe ndi Pastor Silas Kanyabigega Madamu Venancia Kanyabigega rero tukaba tugiye kubabwira ijambo ry'Imana ryadufashirije ubugingo natwe kugira ngo tubibazanire gutya tuba twafashijwe tuba twizeye ko namwe mugiye kugira ibihe byiza hamwe natwe tugiye kuvuga ku magambo meza cyane amagambo avuye mu ijuru nta kintu cyiza nko kumva icyo Imana itangaza ku bugingo bwawe no ku buzima bwawe nta kintu cyiza nko kumenya ubushake bw'Imana ku bugingo bwawe no ku buzima bwawe nicyo gituzanye no kugira ngo dufatanye namwe kumva icyo Imana ivuga ikasabe madamu asenga Imana kadusenge mwami Imana yacu turagushimye turagushimye kuri Imana yo gushimwa ibihe byose tugomba kugushima kuko ni ku ijambo ryawe rivuga ku igihe cyose uri uwo gushimwa uri Imana ibereye amashimwe natwe uyu mwanya rero turagushimye tubikuye ku mutima tugushimira ineza n'ubuntu ugira tugushimira urukundo rwawe rwinshi tugushimira imbabazi zawe zituma tudashiraho tugushima kuri Imana izi byose kandi ishobora byose tugushima ko ubereye hose icyarimwe tugushima mwami ko ubereye maso abagutegereje tugushima kuri umwami w'amahoro tuje imbere y'ubwiza bwawe yo kano kanya mwami ndetse tuje duciye bugufi kuko tuje mu mwanya ukomeye umwanya w'ijambo ryawe ni umwanya ukomeye ni umwanya twubaha niyo mpamvu tuba tuje duciye bugufi kugira ngo ubanze utubabare gukiranirwa kwacu amakosa yacu amafuti yose ibyaha byose ibyo tubonamo byose bitakunejeje mwami ubitubabarire utweze utwogeshe amaraso yameneke ku musaraba wa Golgota Yesu kugira ngo uyu murimo mwami tuwukore utwishimira kandi no kugira ngo umurimo ugire umusaruro no kugira ngo uyu murimo turonkere mu mugisha urakoze rero kutubabariye mana reka tuguhe umwanya wa mbere hagati muri twe uzabaye uvuga mwami twebwe tubikoresho reka tuvuge tuvugishijwe nawe mana ntagire ibyo twongera ntagire ibyo tugabanya ahubwo hakora ubushake bwawe gusa reka twebwe duce bugufi wowe ushyirwe hejuru kuri Imana icyubahiro cyose tugihaye wowe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen urakoze cyane gusenga amen okay twinjiye mu mwanya w'ijambo ry'Imana mu mwanya mwiza cyane tudatinze reka nsabe n'ubundi umukozi w'Imana madamu dusabe ijambo ry'Imana atubwira aho tugiye gusomerwa uyu munsi ijambo ry'Imana turarisoma mu ngoma za kabiri igice cya mbere duhere ku murongo wa gatanu tugeze ku murongo wa cumi n'ibiri reka tuhasome mu izina rya Yesu ariko icyotero cy'umuringa cyakozwe na Besaleli mwene Uri mwene Huri cyabaga imbere y'ubuturo bw'Uwiteka aho niho Salomo n'iteraniro bajyaga ngo bashake Uwiteka nuko Salomo aherako ajya ku cyotero cy'umuringa imbere y'Uwiteka cyabaga imbere y'ihema ry'ibonaniro agitambiraho ibitambo byoswa igihumbi mu ijoro ry'uwo munsi Imana ibonekera Salomo iramubwira iti nsaba icyo ushaka nkigushye Salomo asubiza Uwiteka ati wagiriye data Dawidi imbabazi nyinshi ungira umwami mu cyimbo cye none Uwiteka Mana isezerano wasezeranije data Dawidi rikomezwe kuko ungize umwami w'abantu bangana n'umukungugu w'isi ubwinshi nuko rero none ndagusaba kumpa ubwenge n'ubuhanga kugira ngo ntambagire igihugu cyanjye niyereka abantu ninde wabasha gucira imanza abantu bawe bangana batyo Imana ibwira Salomo iti kuko ibyo ari byo biri mu mutima wawe
ntiwisabire ubutunzi cyangwa ibintu cyangwa icyubahiro cyangwa abakwanga bapfe cyangwa kurama ahubwo ukisabira ubwenge n'ubuhanga ngo umenye gucira abantu banjye imanza abo nakwimikiye ubwenge n'ubuhanga urabihawe kandi nzaguha n'ubutunzi ni bintu n'icyubahiro bitigeze kubonwa n'umwami n'umwe wo muba kubanjirije kandi no mu buzagukurikira nta uzagira ibihwanye n'ibyawe amena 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 urakoze cyane gusoma ijambo ry'Imana uyu Salomo ni muntu ki ntabwo twavuga Salomo tutabanje kuvuga Dawidi aho gato ko Salomo ni umwana wa Dawidi kandi Salomo ntabwo ari mu bana ba mbere ba Dawidi Salomo yavutse nyuma ku buryo bandika yuko n'ubwami yahawe yasigiwe na se yabusigiwe mu by'ukuri akiri umuhungu mutoya kandi hatari babuze bakuru be bakuze b'abagabo ariko muri gahunda y'Imana Salomo agomba gusimbura Dawidi Salomo kandi akaba avuga kuri wa mudamu witwa Betisheba Dawidi yasambanije uwo mudamu kuko ari umugore wa Uriya hanyuma rero nyine kumenya ubushake bw'Imana biragoye ariko Imana yashimye ko umwami uzasimbura Dawidi azakomotse kuri Betisheba cyane cyane ko umwana wa mbere nyine Dawidi yabyaye kuri Betisheba uwo mwana yari yapfuye Imana yamwishe tukabivuga kuko Imana yahannye Dawidi kubera ko yakoze icyaha nyine cyo gufata umugore w'undi akamusambanya uwo mwana yarapfuye ariko umwana ukurikiyeho ariwe Salomo Imana yaravuga iti nguyu niwe uzaba umwami uzasimbura Dawidi ahangaha harimwo imbabazi z'Imana umuntu atamye gusobanura zirenze igipimo nubwo Dawidi yahanwe ariko umwana wakurikiyeho usimbura uwo wapfuye niwe wafashe ubwami mu cyimbo cya se Salomo rero tuvuga ahangaha ni uwo nyine ni uwo nguwo ni uwo mwana wa Betisheba na Dawidi amaze guhabwa ubwami kubera imyaka ye ikiri mikeya yasanze afite ihurizo ryo kuzayobora abantu b'abasaza bakomeye muri icyo gihugu n'abanyabwenge noneho afata umwanzuro wo gushaka Uwiteka ijambo rero ry'uyu munsi umutwe waryo nawise ngo kugira Imana iya mbere muri gahunda zawe cyangwa mu byemezo bikomeye byawe Imana ikaba iya mbere mu buzima bwawe n'ubugingo bwawe kuba iya mbere mu byemezo kuba iya mbere mu mbese kudepanda kumva ko ntacyo ushoye atari Imana yonyine igufashije mbese kumva ko udepanda ku Mana ku cyorezo no ku kinini ku gito no ku kinini cyane cyane noneho ku buyobozi bw'igihugu nk'iki cya Isirayeli ni ukuvuga ngo umwami mushya wa Isirayeli yasanze ntacyo azabasha kugeraho atari Imana ubwayo ibikoze imuyoboye ubwo rero ni ukuvuga ngo ijambo ry'uyu munsi ni ijambo rikomeye cyane nawe wakungukiramo nange nakungukiramo hari ubuzima turimo ni ubuzima budufata dusaba gufata ibyemezo ubuzima bwacu bugizwe n'ibyemezo kandi ibyemezo dukora nibyo byerekana abo turi bo ubuzima bwacu uko umeze uyu munsi umeze gutyo kubera ibyemezo wafashe mu gihe cyatambutse cyose ufashe ibyemezo wafashe mu gihe cyatambutse cyose ukagenda ubiteranya nibyo bibyara ubuzima ufite uyu munsi ubwo rero ni ukuvuga ngo Imana yacu dukwiye kuyiha umwanya wa mbere mu byemezo dufata ibyo tubishoboye gutyo
twagira ubuzima bwiza bwiza twagira ubugingo buzima twabaho neza hari benshi batabura n'ibirwara bitandukanye hari benshi batanapfa rwose amazaganya yego hari benshi banatunga kuri amafaranga apfusa abantu bakoresha nk'ine bidatunganye bidafite umumaro hari benshi batagira abanzi benshi kuko binze kujya mu bintu by'inzangano n'amatiku n'iki hari ibintu byinshi byatungana mu buzima bwacu tugize Imana yambere akaba ari yidufatira ibyemezo akaba ari yituyobora tugasa nk'abana bato na byose yavuze ngo ngo utabera nk'umwana muto yego azajya gute ntabwo azinjira mu bwami azinjira mu bwami bw'Imana kubera nk'umwana muto rero nibyo ukayoborwa ukayoborwa kubera k'umwana muto ayoborwa n'ababyeyi nibo bamutekereza nibo bamutekereza nibo bamukorera byose nibo bamurera yego kandi umwana mutoya abona ko byose bishoboye gusa n'ababyeyi bityo rero natwe iri jambo ry'uyu munsi ni ijambo tuganisha ahantu ho kumva ko tudafite Imana twakora nabi ntacyo twagera tudafite Imana n'ubuyobozi bw'ibyo dufite bwa ubuyobozi bubi yego burya kandi ubuyobozi ntabwo ari ukuyobora igihugu byanze bikunze si ukuyobora kampani byanze bikunze nk'umugabo mu rugo rwe ni umuyobozi w'urugo rwe nyine bityo rero Imana uyigize iya mbere mu rugo rwawe yego nawe ukajya munsi yayo we na madamu wawe mukaba muri munsi y'iyo Mana iri hejuru gutya ariyo mureba mwagira urugo ntangarugero ariyo mureba ariyo muha byose ariyo bategeka mukayereka ko nta n'icyo mushoboye burya impamvu ingo nyinshi zifite ibibazo nuko Imana atari yo ifite umwanya wa mbere umuntu yigira umuyobozi akumva arashoboye byaba noneho ingorane bakaba abayobozi babiri umugabo akayobora n'umugore akayobora bigasekurana icyo gihe rero cyangwa se umugabo akaba ariwe wumva ayoboye wenyine ndabizi mu gihe cyatambutse ubu ngubu abadamu bafite amahirwe ko ngo baturinganije ariko hari igihe tutari turinganije hari igihe umugabo kuko muri biriya dusoma ahantu bavuga ngo ngono kwa Yesu ugahaza abantu 5000 hatabariwemo abagore n'abana urumva ko ntibanabarwaga abadamu ntibanabarwaga ibi birashoboka ya ubwo rero ni ukuvuga ngo Salomo yafashe icyemezo cyiza cyane cyo gushaka Imana amagambo yo dusomye ku murongo wa 5 tutagiye kure cyane Salomo ngo yagiye ahantu hamwe n'abantu be ahantu ngo ajya gushaka Uwiteka hari ahantu rero ngo yajyaga ajya agiye gushaka Uwiteka ngo niho Salomo n'iteraniro bajyaga ngo bashake Uwiteka hari ahantu hari hazwi bajyaga gushaka Uwiteka mwene data mu nzu yawe ukwiye kugira ahantu iyo inzu ishobora kuba ari ntoya udafite ibyumba bihagije ariko agasambi wagashakira ahantu wagashyira aha uzajya upfukama ugashaka Uwiteka agasambisho nubwo ashyira hafi y'igitanda yenda hafi y'igitanda aho ngaho n'ibinza b'intoya ariko hakaba ahantu uzajya ujya gushaka Uwiteka abafite amazu manini bakayiha mfata icyumba kimwe cyitwa ahantu uzajya ujya gushaka Uwiteka uzajya usengera cyangwa se nubwo haba muri koridoro yenda bitewe n'ukuntu inzu yubatse n'ubuti nubwo izajya ari ntoya ariko muri koridoro ndabona hari ahantu umuntu yashyiraga agakeka gutya agasambi hakitwa ahantu ho kujya ugiye gushaka Uwiteka dukwiye kugira ahantu noneho ni mu buryo bufatika ahangaha ariko mu buryo bw'umwuka ushobora no kutagenda ahantu usengera hari n'abantu bahora bagenda bari mu ngendo kubera akazi bafite yenda aho bakavuga uti hari isaha numva nzajya nshaka Uwiteka aho tubigira saa 8 nzajya hafi iminota nk'icumi nshaka Uwiteka cyangwa se igihe nzaba ndi mu kazi muri bureke mu gihe cy'akaruhuko gatoya nzafata iminota yenda nk'itanu yo gushaka Uwiteka mbese no gushaka uburyo haboneka
uburyo bwo kuba connected bwo ku kubonana n'uwiteka cyangwa kuvugana n'uwiteka dukwiye gushakisha uburyo bushoboka bwo kugira ngo uwiteka abashe kuvugana natwe atubone haba ahantu haba igihe haba uburyo ubunubu ibyo byose washakisha uburyo uzajya ubona umwanya cyangwa se uburyo bwo kuvugana n'uwiteka biba bikenewe aha rero Salomo yari afite bajyaga ni naho yagiye inatamba ibitambo ngo igihumbi nawe mutekereze ibitambo igihumbi kimwe icumi mirongo itanu ijana magana atatu magana atandatu magana inani magana cyenda na cumi na bingahe igihumbi ni ibitambo byinshi ntekereza ko n'ubwinshi bw'ibitambo bwagize umumaro munini cyane mu kugira ngo Imana ibone koko yitaweho ariko cyane cyane ahantu ufata umwanzuro wo kuvuga ngo ngiye gushaka uwiteka kugira ngo mvugane nawe gushaka uwiteka kandi umuntu agiye afite icyifuzo avuga ati aba bantu ngiye kuyobora ni benshi tubaza kubibona yenda hepfo hariya ariko mu by'ukuri ukuntu byagenze muri iryo joro nyine amaze gutanga ibitambo igihumbi ndavuga Salomo imana nibwo yaje no mu buryo budasanzwe imana iravuga iti nsaba icyo ushaka imana iramubonekeye iravuga iti nsaba icyo ushaka nkiguhe amina agatekereza iryo jambo ukuntu ari ryiza ryiza iyo imana ivuga ngo nsaba icyo ushaka nabwira ko ari byiza ariko igerekaho ngo ntiguhe ndakiguha mana yanjye iri jambo imana irimbwiye ibyo nasaba ariko imana ishimwe cyane igiduha rwose ariko kugira ubwenge nk'ubwa Salomo nabyo birakenewe cyane cyane kuko yasabye nk'umunyabwenge koko rwose kugira ngo imana ikubwire ngo ndi imana ishobora byose ndi imbere yawe wa mwana wa muhungu we ndaje ikintu cyose uri bunsabe ndakiguha nta ndege zabagaho icyo gihe yenda hari uwavuga ati ubwo imana ibivuze ishobora byose itancika ikora kinini kandi wenda sinzi ikinigeze nzongera kuyibona muri ubu buryo reka nsabe indege ibindi ni akazi kabyo nzabishaka nanjye ariko noneho ntabwo mfite indege nibura nereka abantu ko nahuye nayo n'uzabyumva azamenye ko nahuye nayo nsabye indege nsabye inzu gratisiyeri za New York iruta izindi zisumba izindi muri New York gusaba hari n'uwavuga ati ndashaka kuba umutegetsi kuyobora w'igihugu gikomeye bimenyekane ku isi nk'ubwo nk'imana ugenda ushaka ukuntu uvanaho umuyobozi uriyo noneho niwo wumbwiye ngo nsabike ushaka kandi urakima niwo byivugiye ntabwo rero ushaka kuyobora igihugu gitoya kidakenye yenda ndashaka igihugu gikomeye cy'igihangange ntibe umuyobozi perezida w'igihugu gikomeye imana ibivuze iki gihugu rwose kimpe kuko niwe ubyemeye ibi nta bantu basaba imana ivuze aya magambo buri wese atekereje bati mpuye ni situation imana ihuye n'umusore wabuze uwo bazabana avuga ati imana ndashaka umugore mwiza n'umugore mwiza kandi unyubaha tuzabana uzanyubaha yego cyangwa se umukobwa akavuga ati imana ni wowe bivuze ndashaka umusore mwiza tuzabana usoje ufite amafaranga ukomeye urumva ibyo abantu basaba umucuruzi yavuga ati nayifite imangazini irimo utuntu dukeya none ndashaka unyuzurize amagaze yanjye yuzuremo ibicuruzwa n'abazahagera bazabone ko ari shanjoma kandi abantu bose bavuga ko ndi umucuruzi uruta abandi bose muri aka gace undi hari uwavuga ati ndiga ariko amashuri byaranze ariko ndashaka kuba dogiteri PhD rwose umpe ubwenge hanyuma mbe dogiteri mbona uko nyobora cyangwa nkora imishinga yawe ya ibintu nk'ibyo undi akaba yavuga ati turaho nabereye muri iki gihugu gusa ndashaka kujya mu gihugu kigenda ndashaka kujya hanze cy'i Burayi njye muri Amerika nange njye ahandi hantu rwose abantu bagenda mu ndege nange ngende mu ndege hari n'uwavuga ati mu by'ukuri
Imana irambwiye ngo nyisabe icyo nshaka kandi irakimpa. Nari mfite umuntu mu byo kungerageza. Bana umunyinze ngira amahoro hari wabivuga. Ariko yumva akeneye yagisabaga. Ariko yitekereza ko iki gihe nk'iki umuntu arihanukira agasaba ikintu gikomeye kizabemeza niko bavuga. Kizabemeza cyangwa kizamugira undi muntu. Yego. Undi muntu. Ariko yitegura nuko umuntu aba atekereza. Umuntu ushaka icyubahiro yasaba ko yagira icyubahiro kiruta cy'abandi bose. Umuntu ukunda ubutunzi amafaranga yavuga ati ngire konti iremereye irimo amafaranga ngire konti bloke donc ya saving niya checking zikomeye zifatika abandi bavuga ati ariko hano bavuga ati biterwa n'uko nta ameze tuvuge ari nk'impumyi yavuga ati ndashaka guhumuka ndashaka guhumuka kisimbona ndashaka guhumuka kase ndashaka gukira urwanyu yenda ugenda cumbagira ngo ati wewe uyu munsi mana nayo yigenda neza ngende nk'aba byabidishingira waba ufite uburwayi budashyira akavuga ati wewe uyu munsi nkiri indwara rwose nibampima basange ndi muzima urumva ni byinshi umuntu yavuga ni byinshi cyane nuko Imana ivuga ijambo ryiza cyane ubwo navugaga aho ngaho nyine nuvuga hashimishije kuko nawe urimo kumva ijambo ry'Imana uyu mwanya hari igihe Imana yakubwira ati nawe nsaba kuko iyo dusaba ijambo ry'Imana ntabwo tuyifata nk'ikintu cyabayeho gusa kidafite aho gihuriye n'igihe cya none ijambo ry'Imana na ryapudetinga situations ijambo ry'Imana biri soma riba iry'uwo munsi ni ibyo kurya by'uyu none ibyo kurya byacu by'uyu munsi ubu ni ibinyine turi kurya wasanga Imana iri kukubwira wowe utwumva ngo nawe gira icyo nsaba nkiguhe kuko Imana ya Salomo kiriya gihe niyo Mana yacu uyu munsi amena Imana yahaye Salomo kiriya gihe niyo yaguha nawe uyu munsi yego ibi twavuze umuntu yasaba twavuze byinshi yenda harimo kimwe nawe wumvise cyawe cyangwa se ntabwo twavuze icyawe ariko hari icyo ufite nawe wumva wasaba Imana intekereza ko iri jambo mu gihe uri kuryumva ushatse watekereza ikintu wumva wasaba Imana kuko Imana yakiguha kenshi ariko Imana iri kuvuga ngo nsaba icyo ushaka ndakiguha Salomo ntabwo yabaye umuntu usanzwe nk'uko abantu benshi tuba tumeze we yavuze ati Imana rero kuva umbwiye icyo kintu ngiye ikintu ngiye kukwisabira ni iki ndagusaba ubwenge n'ubuhanga kuko ngiye kuyobora ubwoko bugana n'umusenyi ubwoko bwinshi burimo abantu badusha ubwenge ndacyari mutoya harimo abantu bakuru harimo abantu bazi ubwenge cyane harimo n'ibibazo byinshi abatumvikana imanza guca imanza z'abantu bafitanye ibibazo ibyo birasaba ubwenge mana ndagira ngo rwose ubwo unyemereye ko ngusaba ikintu ngese ngusaba byinshi nkisabiye ubwenge n'ubuhanga ubona uvuga wisdom na knowledge nkwisabiye ubwenge n'ubuhanga kugira ngo ubashe gucira imanza abantu bawe ntabwo ari abasoromo mana abantu n'abawe none nk'ubwenge n'ubuhanga kugira ngo ubashe gucira imanza abantu bawe ntazakoreba ibintu bidasobanutse ibintu bitari byo ku bantu bawe kuko ni abantu b'imana n'ubwoko bw'imana ubwenge n'ubuhanga bwo guca imanza zitabera imanza z'ukuri ku bwoko bw'imana ku bantu b'imana urumva ni ikintu kiri mu bwenge butangaje kuko urumva yari gusaba hari n'ibindi yari gusaba rwose impamvu mvuga ko hari n'ibindi yari gusaba ni uko imana yabaye nk'ibivuga mwe navuga itumva rero mbega umuhungu uzi ubwenge imana iti rero ubwo ibyo ngibyo uvuze ari byo biri mu mutima wawe kuba mu mutima wawe hatarimo amafaranga kuba mu mutima wawe hatarimo ibintu by'ubugome kuba mu mutima wawe hatarimo ibindi bintu mbona abantu bakunda hakaba hibereyemo gusa
ubwenge n'ubuhanga kugira ngo uyobore ubwoko bwanjye uyobore abantu banjye Imana yaratangaye cyane cyane ariko yego iti ntibisabire ngiye kuvuga ibintu Imana yavuze uti Imana yavuze uti yaba umuntu usanzwe yari gusaba ibingibi uko utisabiye ubutunzi yego ntibisabire ibintu ntibisabire icyubahiro yego ntibisabire ko amakwanga bapfa ntibisabire kurama wa muhungu aho ukisabira gusa ngo nguhe ubwenge n'ubuhanga ati ibyo usabye urabihawe ahawe cyubwo ubwenge ahawe ubwenge n'ubuhanga ibyo usabye urabihawe ariko kandi kwera yuko usabye neza ukaba usabye uhuje ibiri mu mutima wawe nkuko mbibonamo ni nabyo nanjye biri mu mutima wanjye kuba usabye ibintu nanjye numva wagomba kumusaba kuba umutima wawe ufite ibintu ushaka ibyo nanjye nshaka kuba umutima wawe utekereza nkuko nanjye ntekereza kuba duhamanya mu kubona ibintu kuba ufite ubwenge bugana gutyo wa mwana w'umuhungu nguhaye ibingibi usabye nguhaye ubwenge n'ubuhanga ariko kandi si ibyo gusa ahubwo ingeretseho n'ubutunzi ngeretseho kandi n'icyubahiro kuko usabye ibingibi by'ubwenge n'ubuhanga ngeretseho n'ubutunzi ngeretseho n'icyubahiro mu bami bakubanjirije ntawe uzahaga nawe ibyo ngibyo nguhaye no mu bami bazakurikiraho ntawe uzahana nawe n'ibyo nguhaye ni ukuvuga ngo mu bantu bose tubona abakire ntawageze ahasanga ntawe ntawe kugeza uyu munsi ntawe nta n'uzabaho kuko imana ikubivuze yarabivuze imana yacu ni imana itangaje iyo twashatse imana iyo twegereye imana tukayisenga tukabana nayo idushoboza kugira umutima ugira utekereza nkayo idushoboza kugira umutima uhuza nayo kuko ibingibi byabaye gutya ari uko Salomo yagiye ahantu ho gushaka Uwiteka yagiye gushaka Uwiteka yinjira mu bihe byo gushaka Uwiteka yinjira mu mwanya wo guhendahenda Uwiteka yinjira mu mwanya wo gutanga ibitambo bigeze ku gihumbi urumva byinshi kandi gutamba igitambo kimwe icumi ijana urumva yagendaga akura no mu buryo bw'umwuka yagendaga arushaho kwegera Imana kubera ibikorwa byinshi bihesha Imana icyubahiro yagendaga yungikanya byamuzamuye mu ntera y'imyumvire kugeza aho ageze ku gitambo cy'igihumbi Imana ivuga iti aho ugeze rero ndimukubona tutekereza kimwe nsabe icyo ushaka ni nk'ayo Imana yabonaga ati ageze anatekereza nk'uko nawe ntekereza kuko mu by'ukuri ikintu akeneye ni ubwenge n'ubuhanga urumva iyo tuzamuka mu by'umwuka tugeze aho duhuza dutekereza kimwe n'imana dutekereza kimwe nk'uko imana itekereza kugeza aho imana ivuga iti ahantu ugeze ndahabonye ibyo ushaka biri umutima wawe ndabibonye nsaba icyo ushaka buriya imana yabonaga icyo agiye gusaba yari yabibonye rwose ubwo uyu munsi tubazaniye ijambo ryo kugira ngo tubashe guha imana umwanya wa mbere mu buzima bwacu no mu bugingo bwacu kandi noneho mu gushaka Uwiteka mu gufata umwanya mu guha Uwiteka umwanya guha Uwiteka igihe cyawe ku gihe cyawe gushaka uburyo Uwiteka muba muri kumwe mukamarana umwanya bituma imitekerereze yawe iba mizima ntusabe indege ntusabe inzu ntusabe ko abanzi bawe bapfa ariko ahangaha berekana ko Imana ajya yica Imana irica kuko Imana yavuze ati kuba udasabye ko mu byo Imana yavuze yavuze ati kuba udasabye ko abanzi abakwanga bapfa niko ikiri mu byo Imana yavuze ati kuba utagisabye birantangaje neza bari kwica kubera ko Dawidi yari umunyentambara Dawidi yari afite abanzi Dawidi yahoraga ahanganye n'abanzi kandi Dawidi yajya ku rugamba buryo yahoraga asaba ko abanzi nyine bava mu nzira iryo sengesho ryabaga rya Dawidi buri gihe aha rero Imana yabwiriye Salomo ati kuba udasabye ko abanzi bawe bapfa niho abanzi nk'uko se yahoraga bimuka nk'uko se yajyaga asaba urumva ko Imana yacu ni Imana nziza izi ibyo dukeneye kuko nusaba Imana bihuje n'uko ishaka
ntibizayibuza kuguha n'ibindi ukeneye yego ngo maze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo ngo n'ibindi byose muzabyongererwa kuko nabyo wizi ko mubikeneye niko mubikeneye kuko Imana rero dusanga n'umuntu Salomo koko akeneye ubutunzi akeneye n'icyubahiro kuko nta mwami wigeze atunga nka Salomo nta mwami wigeze agira icyubahiro nk'icya Salomo Salomo yagize icyubahiro gitangaje n'ubu ngubu nubwo azi n'abami bo kuri iyi si aho bari hose kaza n'abayobozi b'ibihugu uko bangana uko ariko kose nta n'umwe uhuje icyubahiro na Salomo Salomo ngo afite icyubahiro gitangaje Imana yamuhaye icyubahiro kuko kandi imuha no gukundwa icyo cyubahiro cye cyajyanaga n'igikundiro n'igikundiro urumva rero ko Imana yacu ni Imana nziza mureke duhe Imana umwanya wa mbere yego ibindi nabyo bizabiduha hari abantu batinya ko abantu ariko Imana ntigiri ya mbere hari ibyo nzahomba ntacyo uzahomba ahubwo nkuburunguka tuvuga kuba ni gutangira wenda ku rubyiruko ushobora kuba ari nk'umuhungu ukavuga uti Imana ntigiri ya mbere mu buzima bwanjye wasanga impaye umukobwa ntakunda izaguha umukobwa ukunda izaguha umukobwa ushaka nawe wa mukobwa wa Imana niyo ya mbere mu buzima bwawe no mu bugingo bwawe Imana izaguha umusore ukunda uhuje n'uko ushaka wa mugabo we Imana niyo ya mbere Imana izaguha inzu izaguha amafaranga izaguha n'icyubahiro ibyo ukeneye by'ukuri ibyo Imana ibona ko ukeneye by'ukuri nabyo izabiguha ibyo ibihuje n'uko umutima wawe wifuza kurya Imana itanga ikurikije n'icyo umutima wawe ushaka iyo wayishatse ukayishaka n'umwete mu by'ukuri bizi n'icyo ukeneye ibizi bigushimisha ibizi ibyakubera byiza mu buzima bwawe Imana iratuzi cyane ko abantu ntabwo bameze kimwe ibyo abantu bakunda biratandukanye ariko iyo ushatse Imana by'ukuri iguha bya bindi nyine ushaka yego nyibukije ahantu hamwe nzi gusoma akantu kamwe noneho umupastori ari kubwira urubyiruko ari kurwigisha ibijyanye no gushaka uburyo bakwiye gushaka uburyo gukora ku buryo Imana mbese ariyo ifata ari guhitiramo uwo muzabana nuko barasenga abasore n'abakobwa barasenga noneho umusore ngo aravuga ati ariko ibintu turimo abaza pastor ati ariko pastor kuvuga ngo tureke Imana ariyo ihitiramo none yahitiramo umukobwa usa n'ingurube nabigenza gute pastor ngo itegereze amubwira tuva niba Imana uyihaye umwanya wa mbere mu bugingo bwawe no mu buzima bwawe niba Imana uyigize iya mbere iraguha umukobwa cyangwa se izaguha umukobwa uhuje n'uko umutima wawe ushaka niba ukunda umukobwa mwiza cyane izaguha umukobwa mwiza cyane kandi umukobwa azaba afite n'imico myiza gusa ubwiza gusa bw'inyuma kuko Imana ireba inyuma ikareba no mu mutima izaguha umufasha ugukwiriye ntabwo izaguha usa n'ingurube kuko niba udashaka ingurube nyine kandi uko ntabwo ubishaka ntabwo izaguha umeze gutyo izaguha umukobwa mwiza musenge kugira ngo Imana bari ifata umwanzuro ibahitiremo abo muzabana kuko ntabwo izaguhitiramo uwo udashaka aha naho niho nuvuga ngo Salomo nawe yavuze ati reka nisabire ubwenge n'ubuhanga nibyo byo mu mutima we kuko Imana yavuga ati nubwo ubisabye ariko ndabona ukunda n'ubutunzi kandi ndabona ukunda n'icyubahiro nabibonye nabyo ndabiguhaye biriyongera ku cyo wasabye dusaba Imana ibihuje n'uko ishaka izaduha n'ibindi bihuje n'uko umutima wawe n'umutima wanjye bimeze kuko Imana izi neza ibyo ukunda Imana izi neza ibyo nkunda ibyo nshaka burya ibibizi ngo mubaze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi byose muzabyongererwa kuko ngo soho mu ijuru ngo aze ko mubikeneye nabyo ubwo Imana yitegereje usanga Salomo akeneye n'ubutunzi Imana yitegereje Salomo usanga akeneye n'icyubahiro nk'umwami nyine aravuga ati yasabye ubwenge n'ubuhanga bikamwongereho n'ibindi mbona mu by'ukuri ari gutekereza Imana yacu ni nziza cyane icyo navuga ijambo ndarikunze kuko gushaka Imana ni byiza kandi nta wayiringiye ukorwa n'isoni nta n'uwayikoreye wikorera amaboko kubera ko Imana iyo uyishatse urayibona kuko iyo bavuga ngo nimunshaka muzambona nimunshaka n'umwete wanyu wose ni Imana yabivuze kandi Imana ntibeshya
iyo dushatse imana by'ukuri turayibona kandi igatanga imigisha nibyo twaje tuvuga imana mu by'ukuri izi byo dukeneye izi byo twifuza gena yatangaye imana izi byo twifuza imana izi byo dukeneye imana izi byatunezeza ni byiza rero kuba mu mwanya wo gushaka imana gusenga ubudasiba kwihererana n'imana ku giti cyawe cyangwa se mukakora groupe mugashaka imana kuko aha hantu nahantu ngo Salomo yari yarashatse ngo bajyaga bajya gushaka uwiteka byarakamenyero bakagenda bajya gushaka imana bene data tugira umuco wo gushaka imana mu ngo zacu tugira akanya ko gushaka imana tugira akanya ko gusengana umutware n'umufasha we bagira kanya yes bagira kanya ko gushaka imana nkuko umutware wange yabivugaga bagira ahantu mu nzu bapfukama ngiye kirageze noneho ngo dushaka imana bundi bushya dushaka imana cyane kubera ko ibihe birakomeye njya mbivuga bene data njya mbivuga hari ukuntu ibihe bigenda bisimburana ibihe bigenda bisimburana noneho hari ibintu bita iterambere ibintu by'iterambere bene data mwiterambere uko ibintu byagiye bihindura isura bitera imbere satani yinjiyemo satani yaraprofise yinjira mwiterambere aragenda ajya gukorera mu imirimo na za operasiyo ze byo kugusha abantu no gutuma abantu badashaka imana njyavuga rero ngo abantu mu by'ukuri bo bigumiye mu bya kera bigumiye mu byashize gusenga mu ntege nke kudakora ubushakashatsi kudashaka imana byimbitse abantu basa nkaho bigumiye mu byashize kandi satani we yageze kuri murumva ikibazo gihari bisaba ngo birasaba ko noneho dushaka imana by'ukuri dushaka imana n'imbaraga duhindure natwe ingamba duhindure uburyo bwo gusenga duhindure uburyo bwo gushaka imana duhindure uburyo bwo kwiga ijambo ry'imana no kuricengera dushaka uburyo bwo gusenga dushaka ibihe byo kubana n'imana kugira ngo duhangane n'ibihe duhangane na satani satani afite amayeri menshi satani afite ubugome bwinshi satani yarinjiye ahantu hose satani ni umugome satani ari gukora muri ibihe bya nyuma satani ari gukora cyane abantu bakagenda babura ubwenge ijambo ry'imana avuga ngo nubura ubwenge nzakureka bantu b'imana bari kugenda babura ubwenge imana nayo bikayibabaza satani akagenda barusha ubwenge ariko bene data ntabwo satani yakagombye kuturusha ubwenge ni ngombwa ko dutahura amayeri ye ni ngombwa ko dutahura uburyo akora ikintu cya mbere yarushijeho abantu ubwenge yabatse ibihe byo gusenga yabatse ibihe byo gushaka imana kurushaho yabatse ibihe byo kwihana abaka ibihe byo kugira ngo bajye begerana n'imana bayereke ibafatire ibyemezo nk'uko Salomo yavuga ati umpe ubwenge kugira ngo mbashe kuyobora aba bantu nca imanza zitabera abantu bo muri iyi minsi rero satani agenda bahinda ubwenge akabatwara umwanya wo gusenga akabatwara umwanya wo kuganira abashakanye akabima igihe kugira ngo bavugane ku bitagenda abana n'ababyeyi ntazongere gutuma bahura ayo ni amayeri ya satani gutuma abana n'ababyeyi batazahura na rimwe bamwe bakabiyo abandi bakabiyo ntibazigere babonana ubwo se umwana n'umubyeyi bahujwe n'iki umwe aririye undi aririye ntibazahura nta rukundo ni ibibazo umugabo n'umugore umwe aririya undi aririya nta gihe cyo guhura nta kuganira nta kuvuga ku bibazo nta gukemura ibintu nagiye bigasenya satani mureke natwe duhaguruke tumurwanye bene data ndabinginze turwanye satani azaduhunga twegere imana nayo izatwegera ahantu ntekereje imana ibahe umugisha n'iki gihe cyakoze cyane n'iki gihe cya tekinoloji igihe cya social media mu by'ukuri reka mfate telefone gutya iyo telefone yabaye nk'isi yose ahangaha hari isi yose iri hano ibintu byose navuga ko biri ahangaha byose navugaga nti muri fone zacu tugira ahantu tuzajya tujya gushaka witeka kuko iyi telefone ikwiye kuba yakora ibintu byinshi kuko turayikeneye ariko ukwiye kugiramo n'ahantu uvuga uti ngiye gushaka uwiteka ukaba ufitemo nka app ya bibiliya ukaba ufite ibirongo wanditsemo ya bibiliya ahangaha mbese ahangaha aka kantu karimo ibintu byinshi cyane ushyizemo n'ahantu ujya gushakiramo uwiteka byaba ari byiza cyane kandi tunagiye muri
chati cyane ariko kankande no kuri app ya Bible nsomi ijambo ry'Imana uri mu rugendo ugenda uri mu kazi muri break n'indi buzima y'Imana ushobora kuzibonamo ahangaha ukabonamo aha bashakira mw'Imana naho ntago ahangaha mw'ibintu bibi gusa yego nibyo ni kuvuga ngo aha bashakira mw'Imana naho nibyo turi kuvuga ngo natwe tugerageze kugwanya Satani ahari ahantu agenda yinjirira natwe twahinjira tukamukuramo kubera tukamusenya ndo telefone ntiba ahantu ukanda gusa ureba ibintu amakuru ari kugira n'ahantu ukanda ushaka Imana televiziyo dutunze mu mazi indirimbo z'Imana harimo amaradiyo ya gikristo harimo indirimbo z'Imana harimo ijambo ry'Imana kuri YouTube harimo ijambo ry'Imana kubishyiraho ku bwinshi avuga ati telefone mfite ngiye gushaka uburyo ngira ahantu nzajya nshakira mu Imana ntabwo Imana iba muri phone ariko Why does Musaru? You can get a hand of booty. You made me a hand a hand on the body man. None of the movie, the busy man. The hand down on which radio, quiz at the book. Yes. The hand down on which quiz at SCTV, YouTube. Yes. The hand down on best work with the ghost, the body man, the money telephone hano. You telephone a good woman. Yes. I don't know if you dream. No, sir, my dear, I'm so sorry. Ariko ituma muri mind ye yiyandikamo ibintu bimwe gusa isi yabaye ntoya ikadushaka uburyo twashaka Imana mu buryo butandukanye tugira nko gushakira Imana henshi kuko ubu ntabwo turizamuka imisozi turakoresha amamodoka nta nubwo tugenda n'amaguru benshi ariko dukoreshe na social media dushake Imana muri social media Imana wayibonamo rwose uvuga uti kuri isanga ninjira ahangaha n'ijambo ry'Imana n'uvuga indirimbo z'Imana dushaka uwiteka muri fone zacu tukabona uwiteka rwose twamubona rwose arahari hose ari hose impande zose arahari reka dusenge Imana mwami Imana turagushimye cyane kubwo ijambo ryiza utubwiye mugaragu wawe Salomo yasabye neza asaba ubwenge n'ubuhanga bwo kugira ngo cy'imanza zitabera ni ikintu gikomeye kandi amaze gusaba neza Mana waranyuzwe umuha neza tanga neza wa Mana wenda kwemera yasabye ubwenge n'ubuhanga ariko umuha n'ibindi kubera ko wanyuzwe n'isengesho asabye icyampa natwe tukamenya gusaba neza kuko ntabwo tuzi gusaba neza ariko niyo tugerageje gusaba tukakwegera umwuka wera ngo atunihire imiho myinshi noneho akayungurura amasengesho yacu noneho tugahabwa ibikwiriye icyaba abantu bakamenya iryo banga bagasaba bakamenya gusaba neza bakamenya gushaka umwanya wo kubonana n'Imana Salomo ngo yari yarashatse ahantu ho kujya gushakira Uwiteka akajyana n'ubwoko bw'Abisirayeli bakajya gushaka Uwiteka rimwe ngo arajyayo atamba ibitambo igihumbi Imana iranyurwa irabahosa icyo ushaka nyiguhe n'ijambo ryiza icyaha nawe uyu munsi Imana ikakubwira uko ngo nsaba icyo ushaka nyiguhe n'ijambo ryiza ibitewe n'uburyo uyikorera ibitewe n'uburyo uyikunda ibitewe n'uburyo uyishaka uburyo ubana nayo ikakubwira ngo ndanyuzwe nsaba icyo ushaka nyiguhe Mana urakoze kubwira ijambo ryiza reka umwuka wera ariherekeze rishore imizi mu mitima ya benshi bagushaka kandi bagushakana umwete benshi bamenye gusaba neza benshi bagira umwanya wo kwiherana nawe wa Mana we ukuri Imana itanga uratanga wowe bihamya ni byinshi bifatika ni byinshi utanga uri Imana y'imigisha utanga ibyiza utanga amahoro Mana urarinda uri Imana ishobora byose turakwizera urakoze ku ijambo ryiza utubwiye n'ukuri ryaho rudukora naho rudukiza twongere ibihe byo kugushaka twongere ibihe byo
kugutambira ibitambo hari byo mitima yacu ariyo mibiri yacu ibi bitambo bizima bishimwa na bya kugukorera wa mana we uha abantu benshi kugukorera uha abantu benshi kukugiha mu gihe nk'iki mu minsi nk'iyi abantu benshi bakwiyegurire mana kubera ko bazabyungukiramo Salomo yabyungukiyemo ubwenge n'ubuhanga yasabye arabihabwa umuha n'ubutunzi n'icyubahiro ngo ntawe atunze nkawe ntanuzatunga nkawe ntawe agize icyubahiro nkawe ntanuzakigira ayo ni amagambo akomeye cyane turi kumva nk'amagambo akomeye kuba wakwirahira ngo azaba uwa mbere mu gutunga mu cyubahiro kubera ko yasabye neza icy'amahantu abantu bakabyumva bakamenya gusaba neza bakamenya kwegera Imana uko niyifite byose urakoze Imana ngaho komeza kwigaragaza ukomeze gushyigikira umurimo wawe we ukomeze gushyigikira abakozi bawe hirya no hino ku isi aba bose bakuvuga bose bakuvugira mana ujye ubiyereka kandi ujye ubahaza ibyiza urakoze rero ngaho ukomeze gushyirwa hejuru twebwe duce bwo vuga turi abagaragu bawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amina Imana yabimigisha amen mu izina rya Yesu amen amen.